mbafitiye amakuru mashya, breaking news. nyuma yuko uwitwa Miki yatatse Regis akamukoza isoni ku mbuga nkoranyambaga, akamutuka, akamuva hasi, akamugeza hejuru, akamwandarika, akamusebya, akamuvugaho ibintu igihumbi, muri icyo gihumbi adafitemo na kimwe. Regis reka mushimire kuba yarashubije. Kimwe rero mu bintu bikomeye Regis yakoze, ni ibintu bibiri bikomeye Regis yakoze kandi by'ingenzi byari bikenewe. Icya mbere, yashatse guca agasuzuguro. Twese turabizi Regis ni umukinnyi wa filime mwiza, ni umwatere mwiza dukunda cyane, ukora ibintu byiza tukabikunda. Ikindi turabizi ko ativanga mu bintu by'amatiku, twese ni ibintu tuzi cyane pe. Regis ntago akunda amatiku, ni ibintu tuziho cyane. Ni ubwa mbere ngewe ndahiya kandi ndamukurikira cyane, ndetse n'abandi. Ni ubwa mbere ngewe mbonye Regis ajya kuri kamera avuga, asubiza abamuvuze nabi. Simvuze ko batamuvuga, bari basanzwe bamuvuga, ariko uyu munsi ho noneho yaje kubasubiza. Reka mushimire rero. Ibyo bintu bibiri rero, tega amatwi mbikubwire. Tega amatwi nkubwire ibintu bibiri bikomeye Regis yakoze kandi by'ingenzi mu buzima. Akaba yabikoze kubera uwitwa Miki. Icya mbere, Regis ni kwa guca agasuzuguro. Yihanangirije. Yafashe umunyabyaha aramumanura kuri etaje ewane ya mbere ku isi, arangije arekurira hasi. Uwo nta wundi mvuga ni Miki. Miki, nawe bakumpera iyi video ikugereho uyumva, bagukomye. Wirirwa wita abantu imigirigiri, bagukomye ubyumva. Iyo wise mwene Kanyarwanda umugirigiri, like n'umunyarwanda wese umumwise umugirigiri. So tujye twitondera ibyo tuvuga. Ikindi kintu cya kabiri gikomeye Regis yakoze, nyuma yo gusubiza Miki, Regis ndagira ngo nkubwire ko jya kuri YouTube ye, Regis kuri channel ye, urebe ibihumbi bimaze kureba iyi video.